kwimura abatuye mu bishanga bagatuzwa ahadashyira ubuzima bwabo mu kaga. Ni icyemezo impuguke mu bijyanye no kubungabunga ibidukikije zemeza ko ari cy'ubuyobozi bureba kure kandi bwita ku baturage babwo. Tuba twarahuye n'ibibazo bimesha Theogene yamaze hafi imyaka icumi atuye mu nzu yubatse mu gishanga giherereye mu karere ka Gasabo. Kuri we ngo ijoro ribaruwa riraye. Imibereho yawe yari mibi cyane kuko washoboraga kubyuka mu gatondo ugakanguka ugasanga amazi yuzuye inzu. Nka kwa kundi uva ku buriri wakandagira hasi ukumva rusa nk'ukandagiye mu ibase y'amazi. Ibyo rero iyo utekereza wabonaga ko uri mu biza n'inzu yakugwaho. Gukura ibikorwa remezo byari mu bishanga, guca amashashi, gukumira ibikoresho bya plastiki bikoreshwa inshuro imwe gusa bikajugunywa n'izindi ngamba zitandukanye ni bimwe mu bikubiye muri gahunda 14 u Rwanda rwihaye imyaka 10 ishize. Kuri ubu Leta y'u Rwanda yemeza ko hari umusaruro wamaze kuboneka. Icyo u Rwanda rwishimira cya mbere na mbere ni uko imyumvire y'abaturage ku bijyanye n'ibidukikije yarahindutse. Abaturage barimo na bamwe mu bari batuye mu bishanga bavuga ko nubwo bitoroshye guhanga ubuzima bushya ngo bishimira kuba barakuwe mu bishanga ku buzima bwabo bwari mu kaga. Ndetse iyo hataza kuba igitekerezo cyo kwimura abantu haba harapfuye abantu benshi, kandi ubu ntihabuze abapfuye barapfuye batwawe n'amazi yari ahangaha. Harimo abapfuye benshi batuye cya Ruzingi, hari n'abandi bagiye batwarwa n'amazi n'ababuze za moto n'ababuze amagare. Ni ibintu byo gushimirwa kuko urabona nka hano duhagaze ntabwo watekereza yuko wenda hari abantu. N'umuntu wese uhanyuze aravuga ati ninde muntu watekereje kuba yakura abaturage mu gishanga. Uretse ingingo yo kubungabunga ibishanga, Minisitiri w'ibidukikije Dr Jean d'Arc Mujamariya avuga ko muri rusange mu rugendo rwo kubaka ubukungu butangiza ibidukikije kandi budahungabanywa n'imihindagurikire y'ibihe hari byinshi u Rwanda rumaze guteramo intambwe. Ingengo y'imari igenerwa ibidukikije igenda yiyongera. Leta y'u Rwanda yabishyizemo imbaraga. Ikindi kandi twishimira nuko abantu bashora imari mu Rwanda, baba Abanyarwanda, baba abanyamahanga bashora imari, hajemo ingingo irebana n'ibidukikije. Uko uzabungabunga ibidukikije, uko uzita ku mazi mabi aturuka iwawe. Icyo ni ikintu Abanyarwanda twagombye kuba twishimira kuko mbere ngira ngo murabizi ko no gutura mu bishanga byari byemewe. Mu bindi u Rwanda rwari rwiyemeje muri uru rugendo rugikomeje harimo gutera amashyamba no kuvugurura yari asanzwe. Kuri ubu 30% by'ubuso bw'u Rwanda ni amashyamba. Harimo kandi gutunganya amazi, imigezi n'ibiyaga no kongera aboneka ndetse no kunoza ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Uru rugendo rurakomeje ku buryo ngo mu 2050 u Rwanda ruzaba ari igihugu cyubatse neza neza ubukungu butangiza ibidukikije kandi budahungabanywa n'imihindagurikire y'ibihe. Paul Rutikanga, Televiziyo Rwanda, i Kigali.